Muraho neza bakunzi namwe inshuti za Physio Rwanda, bahaye ikaze muri video y'uyu munsi. Ese waba ujya ubyuka mu gitondo wakandagira hasi ukumva ububabare bukomeye mu kirenge cyawe, cyane cyane ku gatsinsino cyangwa se munsi y'ikirenge? Hari abantu benshi bavuga bati iyo nkiri mu buriri barumva nta kibazo mfite, ariko namara guhaguruka nakandagira hasi nkumva ububabare bukomeye. Abenshi bahita batekereza ko ari ibintu bisanzwe, ariko rimwe na rimwe bishobora no kuba ikimenyetso cy'ikibazo kiri mu kirenge. Muri iyi video tugiye kuganira ku mpamvu zituma ibirenge bibabara mu gitondo n'ibibazo bikunze kubitera, n'igihe ugomba kujya kureba muganga cyangwa se umuphysiotherapiste mu buryo bwihutirwa. Reka dutangire, gusa niba ari ubwa mbere dukurikiye ukande subscribe kugira ngo tujye tubana mu biganiro byacu bitandukanye tugutegurira umunsi ku munsi. Nugira ikibazo mu byo ndi buvuge uze kucyandika ndagusubiza, niba kandi hari n'icyifuza ko nazagusobanurira muri video yacu itaha nacyo cyandike nzakigusobanurire. Mbere rero yo kumva impamvu z'ububabare bukunze kumvikana mu kirenge mu gihe umuntu akibyuka akandagiye, ni byiza kumenya ko ikirenge cy'umuntu kigizwe n'ibice byinshi. Bimwe mu bigize icyo kirenge harimo amagufa menshi, hakabamo imitsi, hakabamo imikaya, hakabamo ndetse n'imyakura. Hari kandi agace kari munsi y'ikirenge gafasha gushyigikira umubiri igihe uhagaze cyangwa se uri kugenda. Iyo ako gace rero kagize ikibazo ushobora kumva ububabare cyane cyane mu gitondo. Dore rero impamvu ya mbere itera ubwo bubabare bayita plantar fasciitis. Iyi ni impamvu ikunze gutera ubu bubabare, ikaba ari indwara yitwa plantar fasciitis. Iyi ni indwara ifata agace kari munsi y'ikirenge gafasha gushyigikira ikirenge. Iyo rero ako gace kagize uburibwe cyangwa se kakangirika gato, bituma umuntu abyuka mu gitondo akumva ububabare bwiwe buri kwiyongera. Dore ibimenyetso byayo rero birimo ububabare ku gatsinsino, ububabare iyo ukandagiye bwa mbere mu gitondo, ndetse no kumva ububabare bugabanuka uko ugenda, uko utangira gutera intambwe. Iyi ni indwara rero ikunze kuboneka ku bantu bahagarara igihe kinini, ku bantu bakora akazi ko kugenda cyane, cyangwa se abantu bambara inkweto zidashyigikira ibirenge byabo neza. Birumvikana ni wa muntu wambara inkweto ariko ugasanga ni inkweto zitaringaniye, cyangwa se ugasanga yambara inkweto zifite tari ikomeye cyane, icyo gihe nabwo zishobora kugutera ubu burwayi bwa plantar fasciitis. Impamvu iza ku mwanya wa kabiri ni ugukoresha inkweto zitameze neza. Aha nibwo ngiye kubisobanura mu buryo bwiza. Burya abantu benshi ntabwo babyitaho, ariko inkweto wambara zifite uruhare runini cyane ku buzima bw'ikirenge cyawe. Akenshi iyo wambaye nk'inkweto zidakomeye neza, inkweto zoroshye cyane, cyangwa se inkweto zishaje, ibyo byose bishobora gutuma ikirenge cyawe kibabara mu gitondo. Uti bigenda gute rero? Ni ukuvuga ngo niba wambaye nk'inkweto zoroheje, ukaba ufite ibiro byinshi, uri bukandagire cya kirenge cyawe kibura aho gifata mu buryo bwiza, kibwire ko gihagaze nyamara kidahagaze. Ibyo byose rero bibangamira biriya bice biri munsi y'ikirenge, bikaba byagutera ubwo bubabare. Niba kandi nabwo ari n'inkweto zikomeye cyane, urakandagira aho kugira ngo nibura hazemo akantu ko kuba umubiri hasi wakoroherwa, ahubwo ugasanga cya kintu cyo hasi nacyo kiri gusunika, bikaba byabangamira amagufa ndetse n'ako gahu kitwa fascia kaba kari munsi y'ikirenge. Ikindi kintu nanone akenshi gikunze kubaho, bishobora kuba byatuma ikirenge kibabara cyane cyane ibi ngibi nyine birimo inkweto zidakomeye neza, inkweto zoroshye cyane, ndetse n'inkweto zishaje. Ibi rero bikaba bikunze kuboneka ku bantu bakora akazi ko guhagarara igihe kinini, abantu bakunda inkweto zoroheje cyane, cyangwa se abantu bakunda inkweto zikomeye cyane, navuga yuko zidafasha gushyigikira ikirenge, cyangwa se abantu bambara inkweto zirengeye cyane, inkweto zihengamye cyane. Izo zose zishobora gutera ubu burwayi, kuko uba wabyuka wakandagira ukumva mu kirenge harakurya. Impamvu ya gatatu ni uguhagarara cyangwa se kugenda cyane. Burya iyo umuntu agenda cyangwa se agakora urugendo rurerure, cyangwa agahagarara igihe kinini ku kazi, cyangwa agakora imirimo ikoresha ibirenge cyane, agace kari munsi y'ikirenge gashobora kunanirwa.
Iyo nijoro uryamye rero imitsi ndetse n'imikaya biraruhuka, ariko mu gitondo waba ukandagiye bwa mbere ushobora guhita wumva ububabare bukomeye bitewe n'uko ya mitsi n'imikaya byose byari byamaze kuruhuka. Birumvikana ko iyo ukandagiye ubu bitunguye rero bikaba byatuma bwa bubabare ubwumva ku kigero kiri hejuru. Impamvu iza ku mwanya wa kane ituma umuntu ashobora kumva ababara ibirenge mu gitondo abyutse ni ukugira ibiro byinshi. Burya ibiro byinshi nabyo bishobora gutuma ibirenge bibabara mu gitondo. Uti kubera iki? Kubera ko ikirenge nicyo burya kiba gifite uburemere bwose bw'umubiri, niyo mpamvu iyo ibiro byiyongereye igitutu ku kirenge cyiyongera, bigatuma imitsi ndetse n'imikaya iri mu kirenge binanirwa. Ibi bikaba bishobora gutuma ububabare bugaragara cyane mu masaha ya mu gitondo. Indi mpamvu ya gatanu ni imyaka. Imyaka burya nacyo ni ikintu gikomeye cyane. Iyo umuntu by'umwihariko agenda asaza, ibice by'umubiri bishobora kugenda bihinduka buhoro buhoro. Nko mu kirenge imitsi ishobora kugenda icika intege, ugasanga uburinzi bw'ikirenge nabwo bugenda bugabanuka. Ibi byose bikaba bishobora gutuma ububabare bugenda bugaragara cyane cyane mu masaha ya mu gitondo, kubera ko umubiri nibwo ugiye kongera gusubira mu mwanya wamenyereye wo gukora nyuma y'amasaha menshi wari waruhutse. Ni ryari rero ugomba kujya kureba umuganga cyangwa se umufiziyoterapisite? Ni byiza kujya kureba umufiziyoterapisite cyangwa se muganga niba ufite ububabare bukomeza. Ni ukuvuga ngo umuganga cyangwa se umufiziyoterapisite ashobora kugusuzuma, ashobora kukubwira ikibazo nyacyo ufite ndetse no kukuyobora ku buryo bwo kugabanya ububabare. Ngana ku musozo, muri make navuga ko ibirenge bibabara mu gitondo bishobora guterwa n'ibintu byinshi, harimo iyo plantar fasciitis, harimo inkweto zitameze neza, uhora wambaye iminsi myinshi, ndetse no kugenda cyangwa se guhagarara cyane, ndetse no kuba waba ufite ibiro byinshi, cyangwa se kuba hari impinduka z'umubiri zigendana n'imyaka, bikaba byatuma ya mikaya yo mu kirenge, ya mitsi byose birushaho kugenda bisaza. Niba nawe rero ujya ubyuka ukumva ububabare mu kirenge, ntukabyirengagize ngo ubifate nk'ibintu biri aho gusa, bishobora kuba ikimenyetso cy'ikibazo gishobora kuvurwa. Niyo mpamvu biba ari byiza kubimenya bityo ukivuza hakiri kare. Niba rero iyi video igufashije, kanda subscribe ubundi usangize n'abandi iyi video uzibababara cyane iyo bakandagiye mu gitondo, bityo nabo kugira ngo ibafashe. Wibuke gutanga igitekerezo cyawe muri komenti, ndagusubiza. Niba hari icyo utasobanukiwe neza cyangwa se icyo wifuza kumenya, ndetse n'icyo waba wifuza yuko nazagusobanurira muri video itaha, byose ndabyakira. Njye nzakomeza kubagezaho n'ubundi byinshi bitandukanye bigaruka ku buzima bw'imitsi ndetse n'amagufa hano kuri Physio Rwanda.